Araparika ajya kwiyohereza nyuma kaza asanga imodoka ruko byagenze. Nyayo nago tuzano yagiye. Imodoka yahereye mu masaha ya saa moya irimo gucoba umwotsi. Tugiye kubona tubona imodoka itangiye kwaka umuriro. Tugwateka dukore ubutabazi bw'ibanze, tuyora imicanga, tumenamwe amata. Ngahagana ku isamoya nibwo abaturage batangiye kubona iyi modoka ya Benzi yari iparitse hakuno y'umuhanda ahateganye n'inyubako ya Mike itangiye gututumba umwotsi muri kapo. Bagerageza guhosha iyi nkongi ngo birananirana, haza kuza umupolisi abemerera ko bakagombye kumena ikirahure cy'iyi modoka kugira ngo be babasha gufungura kapo kubera ko uyu mwotsi waturukaga ku gisata cya moteri. Ubundi umupakistani ukorera muri aka gace ndetse n'abaturage ngo batabara bwangu iyi Benzi basha kuhoshwa inkongi itari yashya ngo ikongoke. Ubwo twahageraga twasanze inkongi bamaze kuyihosha, ariko abaturage baganiriye natwe bashimangira ko uyu musore ngo yasohokanye n'inkumi bakajya mu bye kwiryohereza cyangwa se kwiziza umunsi wa Saint Valentin ngo iyi modoka igashya nyirayo atabizi bakanamushakisha bakamubura. Nyayo nago tuzano yagiye. Imodoka yahereye mu masaha ya saa moya irimo gucoba umwotsi. Tugiye kubona tubona imodoka itangiye kwaka umuriro. Tugwateka dukore ubutabazi bw'ibanze, tuyora imicanga, tumenamwe amata. Niko bahita bahamagara polisi. Polisi nayo irahageze isanga turimo turayizimya. Abaturage rero bose babibonaga uko bimeze. Nyir'imodoka nawe ahageze none asanga imodoka ye yagize ikibazo. Ubwo dutegereje icyo wenda ubuyobozi buri budukorere uko byagenda nuko. Urakeka inkongi yabatewe n'iki? Inkongi y'umuriro ntabwo turi cyayiteye. Ubwo twatangiye kubona icumba umwotsi ntabwo tuzi icyatewe n'inkongi y'umuriro. Yego. Amasaha ya parike wayabonye se? Iparika wayibonye? Yewe nkorera kuri uyu murongo ariko na twacaga tukabona imodoka yazamura ibintu by'umwotsi, ariko ntabwo tuzi icyatewe n'inkongi y'umuriro muri ntabwo tubizi. Bimwe ngo bagabo barabona bya bintu bavuga ngo ni iminsi mikuru ya Saint Valentin, buriya ni uko nyine byatewe. Saint Valentin bihuzwa gute no gushya kw'imodoka? Ntabwo bihuzwa no gushya, ariko buriya ibyishimo by'abantu sinzi uko abenshi babifata. Murakoze. Polisi itabariye igihe? Polisi yageze kare ariko yasanze byatangiye kuzima, bimwe byari byarangiye. Ariko amata mukoresha muyakuye se ko tureba amata? Hano hari umumama ucuruza amata mano hepfo, twamwitabaje aduha amata konje muri firigo. Hari no mu Pakistani hari ucuruzamo resitora, nawe yadufashe azanye kizimyamwoto, turazimya biranga micanga, tuambikaho ibintu. Ni ubutabazi bw'ibanze twakoze nk'abaturage. Ugereranyije hagiyeho nk'amata nk'ayangahe? Ahageje ijerekani yuzuye y'inshyushyu. Y'inshyushyu ikonje. Imodoka mu gihe cya saa moya n'iminota 35 nibwo yatangiye gucumba umwotsi. Tugerageza kuzenguruka muri aya maduka yose ari ahangaha n'abantu bahakorera, dushakisha kumenya nyiri iyo modoka ninde mu gihe iri gucumba umwotsi aramenya ibyo ari byo. Biba ngombwa yuko dukomeza kwibaza icyo turi bukore cyangwa icyo twakora, ariko biratuyobera. Bimaze kutuyobera, haza umumajoro umwe wo muri polisi ufite igihanga, niwe waje aratwemerera yuko tuyimena ikirahure cy'inyuma tugafungura kapo. Twamara gufungura kapo dushaka amata. Hari umupakistani ahangaha w'umuzungu, nawe yazanye injerekani y'amazi. Abaturage bandi bafata umucanga, abuzana n'icyenda tukishyiraho imodoka turayizimya. Kizimyamwoto yagiye kuhagera, imodoka iri hafi kuzima, ariko polisi yatubaye hafi, yatabariye ku gihe. Byanagenze neza, iyo hataba imbaraga z'abaturage na polisi ntabwo byari koroha ko iyi modoka ibasha kuzima, ahubwo yari kuba yateza inkongi ikomeye ikaba yakangiza n'ibindi byinshi. Ariko hagati ya polisi n'abaturage rwose habayeho kwitabira ku gihe, kandi ibintu byagenze neza. Ibyo byose byabaye nyiri imodoka atahari? Nyiri imodoka twari twamushakishije mu maduka ariyo no twamubuze tutazaherereye, ashobora kuba yari agiye muri Saint Valentin. Ni uko nguko, ariko mu kanya arahageze. Ucitirije turabona uri umuntu uri intelekitiwele, urakeka iyi modoka nk'inkongi yari yibasiye yari igiye?
yaritewe ni mu bigaragara nago ntapfa kumenya icyaba cyateje inkongi y'umuriro kubera ko natwe mu kwibona twabibonye bisanzwe ariko wenda bishoboke yuko icyo nyeka no gukeka ashobore kuba yigendiyemo wenda n'amazi ahagije arimo nyuma ikaza gucumba atabiza agaparika ajya kwiyohereza nyuma akaza asanga imodoka ari uko byagenze yatangiye cumba inoti mukanya gato zitangira gushaka nyirayo yohereza umukecuru ajya muri nyiko kumushaka baramugorora bajya no kuri kamera baramugorora ubwo hakozwe ubutabazi bw'ibanze Wavuga ngo ni nabakurambere. Njyewe ntago mu kwemera kwanjye
ntabwo ngiyemera gusa rwose nyagasani amufashe amwihanganishe rwose ku uyu munsi w'abakundana ahuye n'akaga gakomeye murakoze cyane ku ruhande rwa nyiri iyi modoka yavuze ko nacyo yatangariza itangazamakuru ngo kubera yuko nawe ubwe yumva atameze neza nubwo amakuru atari yamenyekana bamwe mu matamatama bashimangira ko iyi modoka ya benzi uwari uyitwaye ari umuzamu w'ikipe ya polisi ngo nubwo yanze kugira icyo atangaza ndetse akaba nta nurashimangira nimba koko uyu musore wanze kugira icyo atangaza yaba koko ari umuzamu w'ikipe ya polisi. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi.